Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane namwe, mwebwe mubana natwe kuri Dufite Imana TV, mbasabiye umugisha ku Mana, mwebwe mudahwema kudukurikira, mudahwema kubana natwe, mwebwe mudushyigikira umunsi ku wundi, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha kandi ikomeze ibiteho mu izina rya Yesu Kristo, ndabasuhuje aho muherereye hose, abari mu Rwanda Imana ibahe umugisha, ndabizi mubana natwe muradukurikirana, mwebwe mubana natwe muri Amerika, Australia, South Africa, Gabon, Nigeria, Imana ibahe umugisha kandi Data wo mu ijuru akomeze abiteho, reka dushime Imana ko Imana yabanye natwe, birashoboka ko bitari kugenda neza, birashoboka ko muri ibi bihe utameze neza, ariko reka nkubwire ijambo rimwe, Uwiteka atubereye maso, Kristo niwe mahoro yacu, Uwiteka akubereye amaso mama, Uwiteka akubereye amaso, humura ntongere kwiheba, ahubwo utumbire Yesu wenyine, amaso uyakure ku bantu, ahubwo utumbire Kristo wenyine, niwe gisubizo ku buzima bwawe. Imana ishimwe. Mana mu izina rya Yesu, ndagushimiye ko uri umutabazi, ndagushimiye ko uri mu ruhande rwacu. Mana, hari ibyo wakoze tubibonesha amaso, ndetse hari n'ibyo ugiye gukora uyu munsi, hari n'ibyo uzakora ejo. Haleluya! Twabonye imirimo y'intoki zawe. Imana ishimwe, twabonye ukora, twabonye utugirira neza, twabonye hari aho udukura, twabonye hari ahantu hari hatugoye, aho urahadutambutsa. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, turagushimiye Kristo, uri umwami w'abami. Komeza ugirire neza buri wese. Haleluya! Ijambo ry'Imana riratubwira ngo abiringiye abana b'abantu barahemuka, ariko ngo abiringiye Uwiteka, haleluya, ngo ntacyo bazaba, ntabwo bazakena, haleluya, ngo bazaba amahoro masa. Turagushimiye Mana ko uri mu ruhande rwacu, urakoze mu izina rya Yesu Kristo, amen. Hari ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Yesaya, igitabo cy'umuhanuzi Yesaya, ibice ni 22, umurongo wa 25. Yesaya ibice ni 22, umurongo wa 25. Aravuga ngo Uwiteka Nyiringabo aravuga ati, ariko uwo munsi uwo musumari washimangiwe ahantu hakomeye uzakuka, kandi uzatemwa ugwe, umutwaro warujishweho uzacibwa, kuko Uwiteka ari we ubivuze. Reka dusubiremo, Uwiteka Nyiringabo aravuga ati, ariko uwo munsi uwo musumari washimangiwe ahantu hakomeye uzakuka, kandi uzatemwa ugwe, umutwaro warushinjweho uzacibwa, kuko Uwiteka abivuze. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Uyu ni umuhanuzi Yesaya, yariho ahanurira abantu b'Imana bahura n'intambara, bahuye n'ibibazo, bahuye n'ibigeragezo, ariko aravuga ngo reka nkubwire, uyu munsi hari ijambo ngiye kukubwira. Hari umusumari washimangiwe ku buzima bwawe. Imana ishimwe. Hari umusumari washimangiwe mu bana bawe, hari umusumari washimangiwe mu kazi kawe, hari umusumari washimangiwe mu byawe, hari umusumari washimangiwe muri bizinesi yawe. Haleluya, haleluya. Ariko Uwiteka aravuze ngo uyu munsi uyu musumari wari washimangiwe ahantu hakomeye mama, ugiye gukuka, naho washimangiwe ahantu wowe utazi, ariko Uwiteka aravuze ngo uyu musumari washimangiwe ahantu hakomeye, washimangiwe ku buzima bwawe, Uwiteka agiye kuwukuraho. Imana ishimwe. Uyu musumari washimangiwe kuri uyu mukobwa, mbese ugatuma atarongorwa, uyu musumari urakuka. Ntabwo nzi umuntu ndi kuvugana nawe, uyu musumari washimangiwe mama ku buzima bwawe, Ugatuma utinjira muri business ngo uyikore nk'uko ubishaka. Uyu munsi urakuka. Uyu musumari washimangiwe ku buzima bwawe, papa, umaze igihe kirekire uwugenderaho, uriho. Uwiteka aravuze ngo ugiye gukuka. Imana ishimwe, haleluya. Ngo uyu musumari washimangiye ahantu hakomewe ngo uzacibwa. Haleluya, haleluya. Ngo uzacibwa kandi uzatemwa. Imana ishimwe. Ntabwo ari haleluya. Reka nkubwire, ntabwo nzi umusumari igihe uwugendeyeho, umaze igihe kinini ukujomba ndetse warakuriye, ariko Uwiteka awukuyeho. Uraciwe, uraciwe mama, uraciwe papa, uraciwe wa musore we. Imana ishimwe. Uyu musumari iyo wavuyeho wari umaze igihe kinini ukujomba, ubuzima buragaruka, ibintu bitangira kugenda neza. Imana ishimwe. Ubundi mu buzima tuzi ko umusumari, iyo uwukandagiyemo uburyaryate burakurya, uburyaryate urabwumva. Haleluya. Ariko Uwiteka, uyu musumari umaze igihe kinini ukurya, umaze igihe kinini warashimangiwe kuri wowe, ariko Uwiteka agiye kuwuca, agiye kuwukuraho. Ongera unezerwe, ongera wishime. Imana ishimwe. Ariko papa, oh, uhabwa icyubahiro. Uyu musumari ugiye gukurwaho, uyu musumari umaze igihe kinini, haleluya. Uyu musumari washimangiwe n'abarozi ugiye gukurwaho. Uyu musumari washimangiwe n'abakonikoni n'ibisekuru ugiye gukurwaho kubw'imbaraga z'Imana. Ngo uyu munsi, ngo uyu musumari washimangiwe ahantu hakomeye, haleluya, bari bazi ko nyine bawushimangiye utazigera uvanwaho, ariko kubw'imbaraga z'Imana, ariko kubw'ubutware bw'Imana, uyu musumari urakutse, uyu musumari uvanyweho, ntabwo uzongera kuwugendera. Umaze igihe kinini uwugenderaho ukurya, umaze igihe kinini, haleluya, uri munsi y'ibirenge byawe, ariko Uwiteka arawuciye, kuko ni Uwiteka ubivuze. Haleluya. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Hari irindi jambo riri muri Yesaya, ibice ni 65, umurongo wa 24. Haravuga ngo maze ubwo bazaba batarantabaza nzabatabara, kandi bakibivuga nzumva. Haleluya. Uyu musumari ugikuka, ibyo ugiye kubwira Imana, igiye kugutabara, igiye kukumva. Haleluya. Ngo kandi naho utazaba utaravuga, kuko uyu musumari umaze igihe kinini uri ku buzima bwawe, umaze igihe kinini ukurya, umaze igihe kinini uwugenderaho, kuko Uwiteka awukuye, kuko Uwiteka awuciye. Haleluya. Ibyo ugiye kuyibwira igiye kubyumva, ibyo ugiye gukorera bigiye gukoreka, ibyo ugiye, haleluya, Imana ishimwe. Haleluya. Business ugiye gukora igiye gukunda. Haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Ntiwongere kwiheba, ntiwongere kwicira urubanza. Uyu musumari ukuweho, uyu musumari uvanwe ku buzima bwawe. Haleluya. Iyo umusumari wakuweho, haleluya, urakora bigakunda, uracuruza bigakunda, urarongorwa nk'abandi nk'umukobwa. Haleluya. Wa musore we, iyo umusumari wakutse, waciwe, inkwano ziraboneka. Imana ishimwe. Haleluya. Utangira gutereta nk'abandi, utangira kongera gupanga ibintu bigakunda. Imana ishimwe. Uyu musumari Uwiteka awukuye ku buzima bwawe. Uyu musumari wari umaze igihe kinini warakukurya, uri kukuryaryata, Uwiteka awukuyeho. Niko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo uwo musumari ngo washimangiwe ahantu hakomeye, ngo uwo munsi ngo uzakuka. Haleluya. Ntabwo nzi igihe uwumaranye, ariko ugiye gukuka. Ntabwo nzi igihe uwumaranye uyu musumari w'ubukene, uyu musumari w'ubutindi, uyu musumari, haleluya, wo kutabwirwa neza, uyu musumari ugiye gukuka mu izina rya Yesu. Uyu musumari ugiye kuvanwaho, uyu musumari, haleluya. Ngo makintabaza, niko ijambo ry'Imana muri Yesaya ritubwiye ngo ukintabaza ngo nzakumva. Imana igiye kukumva mama, Imana igiye kukumva wa musore we, Imana igiye kukumva wa mukobwa we. Haleluya. Kuko uyu musumari Uwiteka arawuciye, Uwiteka awukuyeho. Reka dushime Imana kuko uyu musumari Uwiteka awukuyeho, kuko Uwiteka awuciye, utazongera kugaruka mu buzima bwawe. Uyu musumari w'abarozi, uyu musumari w'ubukene, uyu musumari wo kutarongorwa nk'abandi bakobwa, Imana iwukuyeho kandi irawuciye mu izina rya Yesu. Amen.